Ndabasuhuje mwese mukunda igikoni, mukunda ibiganiro bya Hot 250 TV yacu yizewe. Mbaye ikaze mu gikoni cya none aho tugiye guteka ibirayi biryoshye cyane birimo inyama. Hanyuma mu kubiteka biraza kudusaba ibirungo by'umwimerere ari nabyo muri kubona kuri kamera. Turakoresha ibirungo bisanzwe wabasha kubona waba uri mu cyaro waba uri mu mujyi, ni ibirungo wabona rwose kandi ukabiteka bigatuma ifunguro ryawe riryoha ku buryo ryafungura uteka nta muntu ryananira. Hari igihe umuntu ajya ategura igikoni ugasanga ibyo yateguye nyine hari abatabishoboye, ariko ifunguro ritetse gutya nta muntu rijya rinanira. Niyo mpamvu rero mu byo dukenera turi bukenere seleri. Seleri ni ikirungo cyiza cyaba mu guhumuza ibiryo no kugira intungamubiri zitandukanye. Seleri ni nziza cyane. Turakeneramo karoti zikiri fresh. Ibirungo nk'ibi by'umwimerere biba byiza gukoresha bya birungo by'uwo munsi bitashizemo intungamubiri. Turakenera tungurusumu, murabizi ko ihumuza ibiryo ariko inafite intungamubiri nyinshi iha umubiri. Dukenere poiro, dukenere igitunguru gitukura, dukenere inyanya ndetse na poivro. Ibi ni ibirungo rero tugiye gukenera mu gukoresha muri iki gikoni cya none. Hanyuma ibindi dukenera ni ibirayi. Biraterwa n'abantu ugiye gutegurira uko bangana. Ubwo n'ibirayi nyine ingano yabyo ishobora kwiyongera kuri ibi ngibi cyangwa se ikagabanuka, biraterwa n'abantu ugiye gutegurira. Turaza gukeneramo inyama byaba byiza ari za nyama z'imihorezi zitarimo amagufa kugira ngo bitaza gutuma nyine uhura n'amagufa cyane. Uretse ko n'imvange wazikoresha nta tegeko ribikubuza rwose. Ngibyo rero ibyo tugiye gukenera byose mu gikoni cya none. Icyo ngusaba ni ugukomeza gukurikira kugira ngo dutangirane tuze gusozanya ubona uburyo ifunguro ryacu rimeze riryoshye kandi rihumura ndetse risa neza. Reka nizere ko amaze no gukora subscribe. Niba utarayikora akanya nakanga kugira ukore subscribe, ubundi ibiganiro bitandukanye tubigezeho ntibigucike. Hanyuma turafata isafuriya itarimo ikintu dushyiremo za nyama. Tumara gushyiramo inyama turongeramo umunyu uza guhisha ifunguro ryacu. Hanyuma dushyiremo amavuta yo guteka. Hano rero bimaze kubishyiramo uravanga. Mara kuvanga ucane ubundi upfundikire. Uteka ku muriro muke kugira ngo inyama zibanze zo zishye. Mu kuza gushya kwazo zirabanza zibyarira amazi yazo, amazi akamemo asigaremo ya mavuta tubone gushyiramo ibindi birungo. Turapfundikira rero tuteke ku muriro mukeya. Hanyuma rero turakata bya birayi tubikatamo ibipande bito bito. Tumaze kubikata kuri ubu buryo ni nako turi buze kubiteka bimeze. Hanyuma turakurikizaho gukata ubundi bwoko bw'ibirungo.
kuzikata nazo turazishyira hamwe na za puwaro, hanyuma dukate na seleri. Nazo tumaze kuzikata, mu birungo dusigaje tungurusumu, niyo mpamvu nazo tugiye kuzirapa, turazirapira hano ku ruhande. Turakurikizaho gukomeza turebe za nyama aho zigeze. Turareba aho za nyama zigeze. Urabona ko zibyariye amazi yazo, ibyo nababwiraga tugitangira ko inyama zibyarira amazi. Turategereza rero aya mazi akamemo, nazo ziraba ziri hafi gushya. Hanyuma nyuma y'iminota y'amazi yazo yashyizemo, dushyiramo ya mavuta twashyizemo. Aha rero niho dushyiramo bya birungo birimo igitunguru na karoti, tukavanga. Turashyiramo puwaro, seleri ndetse na puwavuro. Urabona ko hano rwose amabara aba yahindutse. Turahita dushyiramo za nyanya ndetse na tungurusumu. Dupfundikire umwanya muto. Ubonye ko za nyanya nazo zamaze gukubitwaho n'umuriro, turashyiramo sosi tomate nkeya kuko twashyizemo inyanya, ubona ko zijya kuba nyinshi. Turashyiramo sosi tomate tuvange, ari nako dushyiramo bya birayi. Tuvange rero ifunguro ryacu, ubona ko rwose ku maso risa neza, rirahumura neza kandi ryuzuye intungamubiri. Tugeze rero wongeramo amazi cyangwa se ukaba washyiramo umufa w'inyama w'inkoko ubaye uwufite. Ubundi rwose ugapfundikira ukareka bigashya bigahwana. Turagaruka byatangiye kubira mbere kuko biba byahindutse. Nyuma y'iminota urabona ko ifunguro ryacu ryatangiye kubira ariko ntabwo rirashya. Iyo bihiye ibirayi ubona byahiye, inyama zahiye byegeranye, hatarimo isosi ingana kuriye. Yego n'isosi iraba irimo biraba byoroshye ariko turategereza ko hari amazi agabanukamo. Turagira gutya turebe ko bya birayi byahiye. Voilà, byahiye n'inyama hano rwose ziba zahiye.
hano urabona ko ibirayi byacu byoroshye, harimo n'agasosi. Ifunguro ryacu hano rwose riba ryahiye, dukurikizaho kwarura tukaryoherwa. Noneho rero twarure rya funguro ryacu turusheho kuryoherwa. Ifunguro ryacu rero ryabonetse, ibirayi bivanze n'inyama harimo n'imboga, ushatse waryita all in one, ryabonetse. Ni karibu ku meza, birahiye, biraryoshye, birasa neza, birahumura. Mwese twabanye ndabashimiye, mbasaba gukora subscribe niba mutarayikora. Iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe, nitwa Isabelle Dusengimana. Bye bye.